Kugeza ryari mwana? Sha man, njye byanyobeye pe, byanacanze. Ese umuntu ari kujya mu gikoni nkapfundura amasafuriya nkabura icyo mfata? Buriya ntabwo bizi, njye negereye rya cupa ry'amavuta ya gikotore ndayarya. Urya amavuta? Ahubwo uretse no kwicwa n'inzara, ahubwo wowe ndumva uriye aho. Ese gute urya gikotora umwana? Nsobanura ko numvaga byibura mu nda hari bujyemo ikintu. Ndabona amaherezo ari ukujya kwiba pe. Njye ndumva apfuye. Nta kujya kwiba rwose, badufata nyine bakaturangiza, tukamenya ngo ubuzima bwacu burangiye, kuko n'ubundi nta kintu turi gukora kuri iyi si. Mwese bwo kubaho gutya mwana? Ese ubu kwiba niwo mwanzuro? Nta na bene wanyu ufite basi b'abakire ngo baduhe na 500? Bose baranyanze, nta n'uza aho mba. Bene bacu b'iki gihe. Kawunga yashize mu cyumweru gishize, nayo twari dusigaye tuyiriraho. Ese tujye gusabiriza turi abantu b'abasore? Ahubwo se ntawajya mu muhanda yambaye hari ipantaro mfite yacitse mu maguru, bakatubona ko turi imfubyi, basi bakadufasha? Yaba nawe wenda babibona. Gusa nkanjye n'iyi misatsi, nta ninde wakongera kumfasha mwana? Ni ikibazo nawe, cyangwa uvuge dushake video ngo uharure nyine mbikure. None se bigende bite? Zabaretse kunsetsa mwana, nisunze. Aba nta nuko bafite umwuka wo guseka. Gusa njye ngiye kugenda njye gutarasa, ngende kuri ya butike yo kwa Kazungu, ndacunga barebye ku ruhande, ntabwo ndabura n'umuneke mubuza cyangwa irindazi, ndagaruka niryamira. None se nubuguze uwo muneke nanjye uranzanira? Mwana, ni ukwirwanaho ubu ngubu. None se wakora iki mwana? Ntuzi, ubwo urumva waba Nawe nyine ca nanjye nce hano, basi turebe ko buri wese yataha wenda hari ikiri mu nda. Ese nta naho twabona ikiyede? Ese ntabwo twabona? Byaragora. Ubu wabyukira mu kiyede kuko umeze gutya n'iyi nzara, wacyura umubyizi mwana? Mbega ibihe! Igihe ushaka kubaza guheka wapfuye. Ahubwo kanigendera Imana ikanjya harya ku muhanda, ubwo ningira icyo mbona ndakuzaniraho. Ubwo nyine ninanakibura turakomeza dupfe. None se byagenda bite? Kandi Nawe ushatse waba ugiye nyamara. Olivier, biteze nk'uko mara yanjye. Hasi abantu bose twiganye barakuze barahinduka. Iminsi myinshi. Siko nari nkuyobewe. Nuko wabaye se? Ngo iki? Ntuzi nawe uzi ko tuye ino. Sha, ndacyakomeje gutungurwa pe. Ubaye iki? Ahubwo wubahe, ngenda hano hirya mwa tuno tuzu twa hirya. Ese njye ntabwo ntuye hano, hariya hari hahagaze bariya bana? Ubyaza uvuga ko duturanye nkaba ndabizi se? Byose bibaho. Ntizaraza wo mu rugo kuva na mbere. Amakuru y'iminsi se? Sha, ni sawa, ndaho pe. Iki, ndabona we disi byaraciyemo. Ibiki? Si ukuntu usa. Sha, biraho nta birenze nyine pe. None se nyuma yo kwiga byaje kugenda ute? Nyuma yo Wabonye kwiga akazi? na nyine tu ndi mu rugo. Ni ibiraka nyine ngenda nteratera, ariko urebye Wicari nta biraboneka. kibazo. Sha, nanjye nyine nyuma yo kwiga naragiye mba imbwa, nako nabonye akazi nyine k'igisekirite, ariko nyuma kaje guhagarara. Ubu nyine nta kazi mfite tu. Wirirwa ubunga. Nirwa mbunga, n'icyo kurya kukibona aba ari danger, ntabwo biba byoroshye, ariko umuntu arashakisha. Sha Paul, ihangane bizacamo. Rega mwebwe mukura munirondereza, ntabwo muri nkatwe. Ngeze aho ntagiye ntashaje. Bazi se wandangiye akazi? Ndagakura ese mwa? Ntabwo abantu nkamwe mujya mwiburira. Ako mu rugo se wakemera umwanya wakubita 20? Ako mu rugo nanone ku muntu w'umusore ufite ubwanwa bungana utya. Nibyo kandi bizabica, si akazi se? Ni ikibazo kabisa. Hanyuma se ubona umwanya wo gushyiraho bino iyo uba wayakuye? Ibi se si isuma ibikora, hari ibindi bishobora mbere wagiye mbabara, uracyafite ibikabyo byawe nk'ibya kera ku ishuri mwana. Sha Paul, kabisa Paul, ariko nyine ubwo ngubwo. Ndacyahatiriza nyine, wenda bizemera tu. Sha, nta kundi nyine tu, ndi kwihuta. Uzansuhurize ba Samu n'abandi benshi nabo bose bose bose, sibyo? Uzabasuhuze, ndabakumbuye. Sha, ndi kwihuta tu. Ese kuri Nyine. kwihuta ugiye mu biki? Sha, mfite igikwe mwana, warandongoye igihe sinabwo nashaje. Ufite ubukwe ryari se? Sha, dufite kuwa gatandatu gitaha. Ubwo rero ejo hari abantu bazaza kunganiriza, ni nk'aka bridal shower, ariko nyine kari aho ngaho katarenze. Ufite bridal shower? Urabona ko mvuye ku isoko, hari utuntu mvuye guhaha. Twongeye mu rugo rero, hari ibintu biri gutunganya kugira ngo Izaba nka sangahe se ubwo ngubwo? Bridal shower yawe izaba amafaranga. Urambaza ko nta muhungu ujya uza muri bridal shower? Ndagira ngo nyine mbimenye wenda. Nta kindi tu. Sha, ni nko mu ma 8:00, 9:00 gutya. 8:00? Si kuri kumbaza cyane, nta muhungu ujya ugira muri bridal shower utazakora amabara akatsinda. Nagira ngo numve tu. Sha, ngaho sawa rero, reka ngende mwana, uzabansuhurize mwana. Bye. Ye, cyane ko nyaguru uzampa nimero. Habona mbonye aho ndya umuceri kabisa. Aha ndajyayo, ndanazubaye. Sam, Sam we, Sam, byuka mwana, habonetse imirongo, ubu uri mu biki mwana? Urabaza uzanye icyo kurya? Nzanye amakuru atari ivumbi noneho kabisa. Ni umuneke uzanye? Iri joro umuntu ashobora kurara ariye. Ndagiye urumva mu muhanda, mpura n'urukobwa twigeze kwigana kera muri segonderi. Nyumvira izo nkuru nyine, ngo ugize ugiye mu muhanda. Ese wateze amatwi ukumva mani? Nk'ubwo rukobwa se rukumariye? Nta njye nanakwihorera nkigendera njyenyine. Mpuye nyine n'icyo gikobwa nyine, turaganiye, kimbwiye ko gituye hariya hepfo, nta nubwo nari nzi aho gituye. Noneho wumve, kirambwiye ngo gifite bridal shower mu kanya 8:00. Harya muri bridal shower bararya? Byageze muri bridal shower haba hari ibyo kurya, ariko umenye ko nta mugabo wemerewe kujyayo. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Maze ubwo yabikubwiye kugira ngo bitumarire iki? Mani, nkuzaniye amakuru nturi no kwishima mwana. None se niba nta mugabo wemerewe kujyayo, ubwo ngubwo urumva bihurira he no kurya? Ubundi ndisonzeye, ndi gutera akuka ka nyuma. Tugira inama hasi mani, urabona inzara y'iki itadukoresha? Tugiye gushaka ukuntu twiyambika nk'abakobwa cyangwa abagore, tugiye kuvumba muri ya bridal shower, turavayo turi wenda mani iminsi yaba inicuma. So nibyo by'amarwa byawe n'ibisatsi byawe. Mani, ibi bindekere, ndakwereka uko ndabigenza. Urabona hari imiteto tugifite mwana. None se ufite amakanzu n'amajipo none? Turajya kubitira, twabura umuntu dutira na mama Claudine bose ntabwo badutiza amariba yawe ufite. Se mama Claude nuko angana, urareba wowe ariko njye mama Mignonne turangana. Nyine nese si ubyumva, mama Claudine arakarebana namubonanye ejo bundi gasa icyatsi yakantinze. Nawe mama Mignonne nabonye afite n'agataye nk'akawe, wagenda ukamutira tugahita tujya, ntunatinzeho, nidutinda turasanga babimaze. Ahubwo mwana, Tujye tugende. Tugenda. Tugende tujye gushaka iyo myenda. Urabeho nyamibwa ikerewe, Nyiramwiza uduteye irungu, Nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Wakuze uteteshwa n'abakujya, ukurwa n'indahemuka basaza. Urabe hose nyamibwa, tuzahora tugusura. Urabeho nyamibwa ikeye, uwa mwiza uduteye irungu, Nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha, dore uduhaye umwaka nyamibwa we, amata ye n'irungu. Urabeho nyamibwa ikeye, uwa mwiza uduteye irungu, Nyirabayazana ninde umukuye mu rungano? Hora mami hore none, hora mami hore none, hora mami hore none, hora mami hore none. Sinari nzi uko inzara injyana, nabibwiwe na nyina wundi, nabwiriwe ndaburara, mu gitondo ndabusubira, nozimba agashumi mu nda, ari wende bazaho ziragatwara. Hora mami hore none, hora mami hore none. Kwiringira inkumi mu nzu ukayitereka imbuto yawe mu gitondo ikaguta amazi ari we amaganya yuzuye intango. Hora mami hore none, hora mami hore none, hora mami hore none. Ko murijije umugeni. Mugeni nurira rega, mugeni nurira. Nurira ko nawe nareke gukabya. Shahanga. Ugiye abandi rero. Nyaravuna nihunga igikobwa bavuga. Rero nkuko twateraniye hano murabizi ndiko ndi marene. Umukobwa wacu dusabwa kumuherekeza neza mu byishimo tukamugezeyo neza. Rero impamvu twateraniye hano kugira ngo tumuganirize, tumugire inama y'uburyo bikorwa, uburyo ingo zubakwa, uburyo azitwaramo, nyine azagende yubaka urugo rwiza. Nukuri pe azabyare hungu nakobwa. Rero ndumva nabivuga turebana. Pole mama. Agahinda karakwica ariko n'ubundi ugomba kugenda, natwe twese twabaye abakobwa. Banza wihanagure, mbanze nkubwire neza ukuntu mu rugo biba bimeze. Ugiye iw'abandi baravuga ngo haravuna ntihunga. Ntabwo ari ukugenda ngo ujye wirirwa useka nk'ibyo wirirwa gukora mu rugo, wirirwa wikora ibyo wishakiye byose, uba ufashe ikindi cyiciro. Ugomba kuzamenya kubaha umugabo wawe, ukamenya kwita ku muryango, wabyara abana ukamenya kubabungabunga, kandi uzajya ukumbura ababyeyi ariko ubaye undi nawe ugiye kuba umubyeyi w'abandi bantu. Ugomba kumenya rero uko uzitwara. Ikindi nakubwira, mu cyumba uzamenye kwitwara neza wa mukobwa we. Umugabo niba agukeneye nta kuvuga ngo yewe yewe, niba nyine utarwaye uri muzima, igihe cyose umugabo azagukenera ntuzamwime. Uko bishatse kose mu gitondo buri munsi, urumva? Kandi niba hari ibyo utakoze by'abakobwa nyine ndacyari ndi marene, nsobanurire nze kureba ukuntu tubikemura mbere y'uko ugenda, sibyo? Ugomba kugenda wujuje ubukobwa kuburyo azabona ko nta kintu ubura, sibyo? Ikitameze neza cyose ntutinye kumbwira, kandi ugera ntuzadamara. Uzumve ko ugomba nyine kubaka ukihangana, ibibi n'ibyiza bizazamo, induru rwasera, ariko ugomba kuba umugore bakuzanira ibiryo urya. Musa n'ibiryo arye wewe usisinzana. Ihangane. Nuko twese tumeze, twese twari abakobwa nuko twavuye iwacu. Nta keke ihari ngo mumuhe. Turaza kumuha. Se mwebwe n'ikirori kiraba kitararangira mugasaba ibyo kurya. Turacyaganira ntabwo turatangira. Turabona ko inzara iri kumuriza wowe. Pole mama. Ntabwo se ntabwo haryana, ihangane. Mukuru wanjye. Nizere ko impanuro urimo kuzumva neza, utazadukoza isoni. Ufite marene mwiza. Kandi ikindi, nugera mu rugo ntuzumve ko ugiye kure yacu cyangwa se twebwe tuzajya tugusura. Nugira inama dukeneraho ujye utugisha inama, nta kibazo turahari ku bwawe. Ariko mwa bakobwa mwe ko muri kwizimba mu magambo biti byanyu. Gusa noneho Rata, ikindi nanjye nakubwira, ujye uteka ibiryo byinshi ubihate umugabo. Nibyo rwose. Niba ari abamama urabazi. Hari umuntu watumiye bano wasanga ari abashuti ba Bera. Turi inshuti ziwe. Turi inshuti z'umuryango. None mwitwa bande ko tutabamenye? Njye nitwa Mama Latifa. Mama Latifa? Nitwa Mama Latifa. Nitwa Mama Raki. Nase mwaba mama mwe nimwe mwaje. None se Bradisha muri guha umugeni nizi? Twari tubonye ari ze. Nese ubundi Bradisha kwijyamo abakobwa cyangwa abamama. Twari tuje gutanga impanuro, ngajya atekera umugabo ibiryo biryoshye. Mwabana mwe nta bintu byinshi muba muzi. Ariko njye ndi kumva Tuba n'amajwi dufite ntazi byinshi byo ukuntu ameze. kubagira nk'inama. Ese Cyane kuki cyane we uriya. wipfutse? Njye ngo tugiripe. Urwaye grippe? Niyo mpamvu munyihanganire. Bera, n'abantu Ababyeyi urabazi. Mwaretse se tukamuririmbiraho gato? Ngaho ni mu muririmbe. Muririmbe. Muradufasha. Yego, muririmbe iyo tuzi. Indirimbo yitwa "Urabeho Nyamibwa Ikeye", murayizi? Se mama. Okay. Urabeho Nyamibwa ikeye, uwamyiza uduteye irungu. Mukoma amashyi. Nyirabayazana ninde ukuye mu rungano? Urabeho. Uwo munsi muburirimbye gute? Ese Mube mube. Ongera ubane. Ibintu byara uririmba, ongera ukureho neza ndetse. Ahubwo niyongera aririmbe. Ndwaye kagiripe ntabanduza. Oh my God. Ese Abagore bafite Simbona. ubwanwa se? Umugore ufite ubwanwa. Mbese ako wumvisha urujwe? Mukecuru se ni mama wa mama wawe. Umukobwa nawe nabonye ufite agasuzuguro kenshi, ndakwiyamye. Ampaye. Ntabwo azabona umugabo. Ngende. Olivier we, sinakubwiye ko ndi mama Latifa. Ese Olivier, urarinda unyisha, ntabwo twiganye, ntabwo ari abo twaraye duhuye ku mugoroba. Ibintu byose twavuze. Kuramo n'icyo gitambaro. Muvuge ikibazo. Abari Mama areke kumwumva. kwijijisha. Ahubwo se mwaje mugamije iki kugira ngo muze mwigize abamama? Sawa, nawe wabaye mayibobo. Bivuge ikibagenza se. Mufite ikihe kibazo? Ariko noneho Ninde wagutisha iki kintu? Ubundi se urabona kimaze? Se Olivier, ubwo nzi ko uri umutipe mwiza kuko ejo twahuye tukaganira, ibi bintu wabyize ute? Noneho mundebere. Reka ngufashe. Yewe. Yezu we, mbega baba mubyeyi! Olivier, ibi bintu wabyize ute? Mbabajwe n'ibintu byose Mbese navuze. ubundi imbere y'ibyo byose mwaje mugamije? Kare nireba amagambo ashaje zavuze mu rugo Reka rwacu. tubabwize ukuri noneho basi, ubu ngubu turatsinzwe, nta kundi. Nawe ukintu tubwize ukuri. Ariko ni kimwe. Twebwe twabuze akazi, inzara yendaga kutwicira mu nzu. Ejo nahuye nawe, ngize amahirwe umbwiye ko ari bridal shower, ndavuga ni wenda umuntu yahabona icyo kurya. Ngeze ibyo kurya by'iminota 2 n'ubundi ko bihita bishira mu nda. Iyo unganiriza ikibazo ufite, byibuze rero ko umuntu ari kubona n'ibiro 2 by'umuceri aguha mukajya ku nteko nyagasani. Ko mbonye mu bworo bw'ikirenge nishize mu kanwa. Ese wowe kugaragaza inzara yawe ahantu hose? Uzi ko tumaze iminsi. Mutagaragaje inzara se, niyo mwabwiye umuntu? Mwayigaragaje kare muza mukenyeye ibitenge, mwigize ababyeyi muri abahungu. Basi se mwa babyeyi mwe, niba ari icyo kurya mwatugiriye inama. Ndi gucishijemo sa, ndi gucishijemo. Bazanira ibyo kurya bave hano. Ariko nyine ntimuzabyongere n'ahandi hantu. Ibintu byose. Mujye muvugisha ukuri, nibura muvuge ikibazo mufite, pana kujya guteka imitwe. Ubu se impanuro zacu mwumvise mwazumviye iki, muzi ko muri Abahungu abahungu? batemerewe kuza hano koko. Muhumure, ntawe Ibintu tuzabibwira. byose mwavuze we. Ayo muzabibwira se. Aha naragenda ndabona Koko. Barashonje, reka baba bashukuye yo. Nshuti, baramarira neza. Byibuze se basijya ntikagabanyisha na Cyane ko hagakuye. Ni iya mama Minyoni. Nawe yaguhoye ko. Wowe wese ukaba waritiye, wese waritiye. Amakorobi. Ariko nawe nuko usanzwe utera cyane ni inzara. Umutima wawe nuko usanzwe utera cyane ni inzara. Umva, musohoke mujye kurira ahantu, mugende, mugende. Mu bijyanye. Mujye kubirira. Ujya kurira. Yewe mu rugo. Iyi mugende birire hanze. Ibitambaro byanyu. Wariye gake kuko ugomba guca mu rugo wawe. Tugende. Ejo muzaze mbahe agafuka k'umuceri. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Iyi sare yanjye muyimere muzayigure. Ntimuzongere. Yego. Sinzi.